Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Papara TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye gutangira nayo makuru tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje ni wowe muntu w'igiciro nzi ndetse tunahorana gatanu kuri gatanu niyo mpamvu nkubwira nti ukuye kubahwa ndibyanze bikunze kuko tubana nawe gatanu kuri gatanu umunsi ku wundi amakuru ajya kuza wayagezeho komeza urambe reka duskwifure ka duhikaze mwebwe muri hanze y'u Rwanda mwese mukamudukurikirana mutajya musiba ikaze aho muherereye ahari hose harabashaka kuba bari mu Burundi Tanzania Kenya Uganda South Sudan ndetse no muri Congo aho ngaho imasisi reka noneho rero dukomeze tubane namwe muri ayo makuru gerageza sharing iyi video ku nshuti zawe noneho nabo baze bakande subscribe turusheho kubana niba mwamaze kubikora ndeka tuzamuke noneho turebe niki Otan ivuze igomba gukurikizaho kandi gikakaye cyane kuri Ukraine icyo itumaze gutangaza uyu nguyu ni Johnson Tonberg avuye yo mu kanama kari kagizwe n'abayobozi bagera nko kuri batanu gusa harimo ushinzwe ingabo zirwanira hasi ku butaka hakabaho n'ushinzwe ingabo zirwanira mu kirere hakabaho n'undi ushinzwe ingabo zirwanira ku mazi marine nkuko rero murimo mubyumva abandi n'abari n'abashanzwe bafite akazi muri Otan akanama rukoko makahise kicara vuba cyane kugira ngo bagire ibyo baganira ariko cyane cyane kubijyanye n'intambara ya Ukraine kuva ubwo bakatangiye mu masaha 5 yakumanywa barimo baganira ku bintu byinshi cyane byerekeranye na Ukraine babanje kugira ibyo bashima kuri Ukraine ukuntu yitwaye mu ntambara irimo ihuriramo n'u Burusiya barakomeza ahandi ku rundi ruhande naho baza kunenga ahandi bakomeza gushima ko bagerageje kurwana ngo ndetse bakaba bafite amakuru yuko ubu ngubu rwose umurusiya ngo asa naho bamufungiye ahantu hamwe ngo baba baramushize ku kagoza ahantu hamwe bakamufungiraho ngo atakibuja ngo ibi nabyo byerekana ko bashizemo ubushake kandi nanone Johnson Tonberg akabashimira n'ingabo za Ukraine ndetse n'abaturage ba Ukraine ukuntu bakomeje kwihangana kugira ngo barusheho kubatera ingabo mu bitugu ndetse bakanabereka ko babashyigikiye nabo bagakomeza kurwana nta bandi banyamahanga ngo bajemo nkuko babivuga nubwo avuga ko nta banyamahanga bazamo ibyo ni ukubeshya zabe zino ntambara ebyiri hafi ya bose nta numwe udafitemo abasirikare ibyo kwaba ari ukutubeshya cyangwa gushaka kuduturira kuko twese turabizi ko yaba Burusiya bafitemo abacanshuro baba na Ukraine nayo irabafite abacanshuro rero ntabwo wavuga ko bari mu kurwana gusa badafite imbaraga nshya barazifite ndetse hafi ya bose nubwo bari kukomeje kurwana Johnson Tonberg ubwo yaramaze gushimira abo bantu yakomeje avuga ati noneho ubu tugiye kureba plan B y'icyo dushobora gukora kuri intambara ya Ukraine ndetse nawe imvugo yijya gusa neza nk'iyabongereza ndetse n'abanyamerika aho yavugaga ati atuko byagenda kose tugomba gushyigikira Ukraine ariko nanone hari ikindi kintu kimwe gusa kitonderwa kuba dukurikira ntabwo bivuze yuko ko twashyigikira Ukraine ariko dushobora no gufata abasirikare bacu ngo tubohereze kujya kurwana muri Ukraine ati ibyo ntabwo bihari ntibizagera binaba ahubwo hari icyo twe tugomba gukora ni kimwe tugomba gufasha nk'umuntu wo hafi yacu w'umunyamuryango tuba tugomba kumuba hafi nk'umuntu umwe nako nk'umuntu w'inshuti ndetse byanze bikunze ishobora kuba yaratewe nta kintu kibi yari yarakoze cyangwa se yashinjwaga kuba yenda yarageraga nko gutera igihugu cy'u Burusiya akaba yenda yarananiranye bikaba ngombwa ko umurusi wa murusi yamutera ati kugeza ubu ngubu rero Ukraine yurebye usanga yaratewe nta n'ikibazo gikomeye yari ifitanye n'u Burusiya ati uko byajyaga kugenda kose byanze bikunze byari ibintu twashoboraga kumvikanaho bakabishyira mu mishyikirano bikanarangirira aho ngaho ariko ibyo gutangira kurwana byo
byo bya rwose cyari ikindi kintu ni nayo mpamvu uyu munsi mwumva ubwongereza bwateye inkunga Ukraine abanyamerika bakayitera inkunga n'ibindi bihugu by'Iburayi ni ukubera yuko babona ko Ukraine iri kurengana mu gukomeza kwe mu byo yahoze ari kuganira nabyo mu kuganira mu kuvuga ijambo kwe mu byari byamuzanye yagombaga guhita avugaho cyane cyane yagize gutya asubira ku mbunda zirimo gukoreshwa n'ingabo za Ukraine izi ngizi za Himar aravuga ati zimbunda yabaye nkusobanura gato kuri iyi mbunda ya Himar aravuga ati imbunda Himar umuntu ashobora kuyibona gutya akagira ngo ni imodoka iri aho ngaho isanzwe umuntu agendamo ikamwihutisha kubera ko kwirukanka izi no kwiruka umuntu akayireba gutya atari kiriya mbunda Himar ni imbunda ushobora kuba ufite mu ntambara uri muri arwana uzifite ari ebyiri cyangwa eshatu zikakwirukanira aduye ati zingizi ndashimira cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika bazifashe bakazoherereza Perezida Zelensky ati kuko aho yazubazi muhereye bigaragara ko ariho mpamvu n'urugamba rwahise ruba rusa n'urukonje rukamera nk'urimo barafu ati naho ubundi kugeza ubu babanya Ukraine rwose bari kuzikoresha neza natwe reka turebe ibindi bintu tugomba kongeramo kugira ngo tubafashe adaciye ku ruhande yavuze yuko bagiye kuko bagiye gushaka miliyoni 400 zivuye muri Otan nazo zireba ibindi bikoresho bigezweho cyane cyane bijyanye nibigaragaza umwanzi ahantu hari nabyo bareba ukuntu bashobora kubifashisha Perezida Zelensky ati hari ibintu akeneye hari ibyo Perezida Zelensky akeneye kandi mu by'ukuri ibyo turi kuvuga arabikeneye kuko bishoboka ko na system ya Ukraine shoboka kuba yenda yaranaje mu kibazo cyangwa mu Rusiya akaba yarakoze ibishoboka byose akayisenya ubu ngubu rero bakaba bakeneye indi air system ya danger ishobora kuba yashobora kubafasha muri iki gihe cy'intambara ishobora kwerekana igihe cyaricyo cyose mu Rusiya akongera kuba yenda ari kwatakira mu kirere ishobora kubafasha guhita ziberekaho mu Rusiya ari guturuka niba ari ukuregera imbunda ya Himar ikaba ishobora kuba yahita irwana no kugira ngo bamurase babarase ariko icyo gihe baba bababonye kubera yuko baba bafite air system ikora neza ibi rero Johnson Tanberg yemeje ko bagiye gufata miliyoni 400 zindi bakazishira muri kino gikorwa ariko ikintu kidutangaza duhora tunibaza nta muntu numuzana igitekerezo cyo kuvuga ngo reka barebe ukuntu bakwicarika Perezida Zelensky ndetse na Putin babunge hafi ya bose baza bavuga ko bagomba gutanga imunda bagomba gutanga ifashanyo kandi nyamara aba bagabo imbaraga bafite n'ukuntu tubazi baramutse bavuze bateka tujye gushaka umuntu witwa Putin wa Putin twicarane nawe duganire kuri kino kibazo genda hamya ijana ku ijana ko bahaguruka igisubizo bakibonye ariko kubera ko bigira amagufwa bakavuga bati ntabwo twakwinginga uriya murezi ngo ni mu Rusiya ati nundi akavuga nanjye sinakwinginga abarezi b'abanya Ukraine nibyo bikomeje gutuma abantu baguma mu ntambara buri umwe kudashaka kurekura nundi akavuga ati nanjye ntabwo nzavugirwamo Johnson Tonberg yasoje ikiganiro cye asa n'ushimira abantu bose bakomezanyije ndetse mu kazi ka Otan ashimira n'abagaba bakuru b'ingabo yarari kumwe nabo ariko bashiramo akantu buri umwe wese yakwibaza arababwira ati muryame muri inenge kuko isaha n'isaha tugomba kubakenera mukajyaho byakomeye ati byo kuryama mukirara mu byihorere muri abasirikare mugomba kuba muri standby ubwo rero ndibaza ko mu byumvise muri kano kanama Johnson Tonberg bakaba buvuze ko bagiye kohereza kurashaka ibindi bikoresho bya gisirikare bihwana na miliyoni 400 Otan nayo yemeye gutanga uwiteka kugirire neza katujye mu yandi makuru.